Ni inkuru y'inca mugongo y'abantu bagera kuri batandatu baguriwe n'ikirombe mu gihe bari bagiye gushaka amabuye y'agaciro. Iyi nkuru yamenyekanye hagana saa moya za nimugoroba ko mu mudugudu wa Gasaka mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye abaturage ngo baguriwe n'ikirombe. Iyi nkuru ikimara kumenyekana, inzego z'umutekano ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Huye bihutiye gutabara, ariko bahageze bakora uko bashoboye kose kugira ngo baramire ubuzima bw'aba baturage, ariko biranga bibaye ubusa. Mu rukerarwa mu gitondo, polisi y'u Rwanda ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Huye bihutiye kuzana imashini kugira ngo bacukure barebe ko baramire ubuzima bw'aba bantu baguriwe n'ikirombe. Iyo nkuru ngiye nari nyize. Eh. Kuva kera bagitangira gukora kino kinombe, batubwiraga ko bagiye kudushakira amazi. Twebwe twabanje gukora inama. Hari inama yabereye hariya mu mudugudu wa Rugarama. Noneho icyo gihe umugabo witwa Manasi hariya hirya yabajije iki kibazo. Aravuga tese kiriya kinombe mushyize hariya muri mu gucukura mu isambu y'umuntu w'umurwayi, ko uwo murwayi ari uwacu, ari umunyamuryango wacu, ni bwoko ki? Noneho abayobozi bagiye kumubwira baramubwira ngo mwebwe mubazwa ibyo hejuru, ntabwo mubazwa ibyo hasi. Ubwo twabazwaga iki? Twebwe twibarizaga imyaka yo hejuru kuko ariyo nda dufite twebwe, tukumva ko nta handi dufite kurega. Saa kumi n'ebyiri za nimugoroba sinzi ibintu bacukuraga iwacu n'ibisatira, ni nabwo bwa mbere ngeze inaha. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo babajwe cyane n'iyi nkuru y'incamugongo, ariko nanone ngo bababajwe cyane no kumva inzego z'ibanze ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Huye ngo batari bazi yuko iki kirombe gikora ndetse kinacukurwamo amabuye y'agaciro. Aba baturage bavuga ko ngo iki kirombe kimaze imyaka irenga ine gicukurwamo amabuye y'agaciro, ariko abaturage bakemeza ko iyi kampani isanzwe izwi. Ngahubwo impamvu badashaka kuyigaragaza nuko ngo nyiri iki kirombe ari umwe mu bayobozi bakomeye, bakavuga ko ngo ariyo mpamvu inzego z'ubuyobozi zikomeje guhishira aya makuru. Ni ukuvuga ngo abageragamo hasi nyirizina b'abatekinisiye bakoreshaga mashini nibo babashaga kumenya ibivamo, kuko hagati y'umuyedi n'umutekinisiye habaga harimo metero 15 cyangwa 10. Noneho tukohereza amakamba tukakira ibyo baduha ari byo biriya mubona bisutse hejuru bita itaka. Itaka. Na biriya bimeze nk'intare. Ariko ibyavagamo nyirizina bashobora kuba babivanguriraga hanze hasi babipakiraga twagiye. Kuko batubwiraga ko imari nyirizina itaragerwaho. Nge narimaze nk'ukwezi ntaza, harimo abanyeshuri bavugaga ko akazi kabaye gakeye. Nimubakurikirane mwebwe buyobozi, kuko n'ubuyobozi bariya bose barabazi. Barabazi bibihishamo ngo babashuke, abo bantu barabazi kuko baragenzuraga bakaza hano kandi barangiza bakagenda. None abana bacu barinze gushiriramo, bakatugire natwe akamaro natwe tukazamuka. Aba baturage bifuza ko ngo nyiri iyi kampani yagaragazwa maze ngo agashyikirizwa ubutabera cyangwa se agatanga indishyi z'akababaro kuri aba bantu bagera kuri batandatu baguriwe n'iki kirombe kandi yari yabahaye akazi. Banavuga ko ngo muri iki kirombe haguyemo abanyeshuri bagera kuri batatu bigaga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza. Abaturage ngo bakomeje kuguma mu gihirahiro aho bari kwibaza nimba aba bantu bagwiriwe n'iki kirombe baba bagihumeka cyangwa se bamaze kuhasiga ubuzima, bakifuza ko ngo hakorwe ubutabazi bwihuse maze abo baturage bagashakishwa muri iki kirombe. Nanjye ubwanjye mba naguyemo kandi mfite umwana mutoya, n'abaguyemo harimo ababyeyi bakamenya imiryango yabo, usize abana bakagira icyo bamuha, kandi wari ufite umwana wigaga yenda yari kuzaba na minisitiri, bagira icyo bamugenera nk'impozamarira. None abantu bakoreshaga muri icyo kirombe bagomba gushakishwa, hanyuma bagashyikirizwa inzego zo hejuru, hanyuma bakareba ko haboneka indishyi z'akababaro z'aba bantu baguye muri icyo kirombe. Rero ikampani igomba gutanga indishyi z'akababaro ku babyeyi babuze aba bana. Ukwizera kwanjye ntumva ari bazima, tuguma gusenga amanywa n'ijoro. Nimutubabize abo bana bacu ikintu bazize, nicyo turimo gushaka.
ni batandatu baguyemo. Kanyesha nonse yatane umuyobozi wa karere ka Huye wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage anyuranya n'abamwe mu baturage batuye muri aka gace bemeza ko ngo iki kirombe kimaze imyaka ine gicukurwamo amabuye y'agaciro, ariko uyu muyobozi we akagaragaza ko ngo iyi kampani atayizi, yewe ngo nta nubwo bari bazi ko bari gucukurwa amabuye muri aka gace. Nibasanga bitabye Imana ngo ni ukubashyingura mu cyubahiro. Umunyamakuru BTN TV yavuye muri mudugudu wa Gasaka ahagana saa 10 z'umugoroba, imashini igikomeje gucukura ishakisha abantu itarababona. Umunyamakuru BTN TV azakomeza kugenda cukumbura byinshi ku by'iyi nkuru kugeza ubwo abantu bazava muri iki kirombe cyangwa se hakamenyekana nyiri iyi kampani yacukuragamo amabuye y'agaciro. Inzego z'ubuyobozi zo muri aka karere ka Huye zagize ibanga. Abaturage batuye muri aka gace bakomeje kugira ubwoba bibaza nimba aba baturage batamaze kuhasiga ubuzima. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samsoni, ahandi ndi mu mudugudu wa Gasaka, ndi mu murenge wa Kinazi, mu karere ka Huye, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Malaria nk'indwara ishobora guhitana umuntu mu gihe atagiye kwa muganga cyangwa ngo yegere abajyanama b'ubuzima. Iyi ndwara ya malaria ikaba iterwa n'umubu w'ingore wo mu bwoko bwa noferi. Akenshi uba uvuye mu bishanga, ibiziba, ibihuru, ibyobo bidapfundikiye ndetse n'ibindi. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kikaba gikomeje guhangana n'iki kibazo cy'imibu itera malaria. Mu gutera imiti y'imibu yica udukoko dutera malaria mu mazu y'abaturage kugira ngo bayikumire mu rwego rwo kwirinda no kurwanya malaria muri rusange. Abatuye mu karere ka Ruhango bavuga ko kuva batangira gutererwa iyi miti mu mazu yabo malaria yagabanutse ku rwego rushimishije, ndetse banashimira RBC ikomeje kubafasha muri rusange. Duterera umuti so bwa mbere badutereye w'inshuro ya gatatu, igikorwa tumenyereye kuva batangira kuduterera umuti nta malaria nyinshi zikiboneka. Kuva banterera umuti muri urugo ntabwo ndongera kurwaza malaria, ntabwo nigeze ndwaza malaria kenshi. Muri urugo ndwaje nka malaria nka kabiri nk'abana kabiri, iba ituzahaza cyane kuko nayirwazaga nkita nihutira guhita mvuza abana hakiri kare. Zitera mu uri no mu rugo nimugoroba ntabwo mu gukurya ukuriye se ukwanduza malaria ntiwayirwara. Rero kuvuga ngo mu buriri ngo kuko supaneti iri mu buriri ntabwo wa ngo niyo ngo niho umuntu yafatirwa malaria gusa. Malaria itaba nyinshi ntekereza ko nk'abanyabuzima batagihura n'abantu benshi cyane barwara malaria, no kwa muganga ntekereza abantu benshi cyane barwaye malaria. Norbert Ikizanye ni umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Karambi, nawe ahamya ko abarwayi bakiraga mbere bagabanutse. Hari igitumara amezi abiri nta murwayi n'umwe twari twakira urwaye malaria. Imibu imwe n'imwe itapfuye niyo itapfuye icika intege ikaza kuza kuba yapfa nyuma, ko ari nayo mpamvu bafata amasaha yo kugira ngo wa muti watewemo imibu imwe n'imwe igenda ipfa. Ariko harimo abantu usanga badahari cyangwa se ugasanga ari nk'abantu bataba mu mazu iminsi yose, ugasanga inzu ye ikunze kuba ikinze, wenda ugasanga ahaba nimugoroba gusa bitewe n'akazi akora cyangwa se imibereho ye, ugasanga ari ingo zimwe na zimwe zitatewe. Cyubahiro Beatus ni umukozi wa RBC ushinzwe kurwanya malaria, akaba ari no mu bikorwa byo gutera imiti yica udukoko dutera malaria. Agaruka kuri iki gikorwa ndetse akanagira icyo yisabira abaturage. Mu gihugu hose turatera ubu ngubu imiti irimirabe iraterwa mu ntara y'Amajyepfo, Uburasirazuba ndetse n'akarere kamwe ko mu Burengerazuba ariko ka Rusizi. Izo ngamba zo kwirinda malaria zigomba kunganirana
kubera ko iyo duteye umuti nta tuba twirinda ko umubu ushobora kuruhukira ku rukuta ariko nanone bigaterwa n'igihe umuti uzamara tukagira inzitiramibu mu gihe uryamye nanone igomba kukurinda ku mubu wakugeraho nanone iyo ukuyeho bya bigunda bikikije urugo rwawe ubu bujije umubu kuruhukira aho ngaho kuko nubura nunanirwa kuruhukira mu nzu kubera twateyemo umuti ugasanga na cya na bya bihuru bidahari aho wakagombye kuruhukira uzahava nukuraho ibizenga uzaba wabuza aho ujya gutera amagi kugira ngo wororoke akaba ariyo mpamvu rero izo ngamba zose zirimo urukomatanyirize haba kuryama mu nzitiramibu haba gukuraho ibyo bigunda biri iruhande ndetse n'ibyo bizenga ndetse yewe ari n'abafatanya bikorwa abandi dukorana n'aba bandi bakunda kuba bagenda ninjoro bitewe n'ahantu hari huzi ko hari malaria hari imiti hari yo kwisiga mu gihe uri hanze mwaka wa 2018 akarere ka Ruhango kari gafite imibare y'abarwayi malaria 340,000 muri 2022 imibare yagaragazaga ko abanduye malaria bagara n'ibihumbi 39 imibare igaragaza ko malaria yagabanutseho byibura muri aka karere ka Ruhango 89% giye mu gihugu hose yagabanutseho 85%. Ingo ziteganyijwe gutererwa iyi miti ni 108,297 hakaba hamaze gutererwa ingo 97,621 kuri ubu imiti iri guterwa mu burasirazuba amajyepfo ndetse n'iburengerazuba mu karere ka Rusizi ariho hagaragaye ko malaria ikomeje kwiganza cyane Ngendi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda.